Ibiki byabaye hano ra? Mwe muceceke, muceceke. Muze, ni ibiki byabaye hano? Byabaye aha. Eh. Ni amarorerwa. Ni amarorerwa? Byagenze gute se? Umuhungu wanjye nari nicaye hariya ampereza 1000 ngo njye kunywa agashuka, naho yari ashaka kuzana inkumi. Inkumi? Sinabimenya sha. Ariko ndi kumva abaturage bavuga ngo nyine ngo umuhungu wawe yasambanyije umukobwa, urabivugaho iki? Iyi arimo hariya yibanye, yanze no gusohoka. Yibanye? Eh, nagerageje ku rundi ruhande, nagerageje kuvugisha umuyobozi, umva ibyo yatangarije Kaduha TV. Niko muyobo, ku ruhande nyine nko mu mudugudu wawe ibyabaye nyine wowe wabivugaho iki? Ubu busambanyi mu rubyiruko ntabwo mujya mubaha inyigisho cyangwa ngo mubigishe? Yewe, njye numiwe. Eh, gute? Ibintu ntabwo byabaga no mu mudugudu wanjye. Eh. Uzi ko ngeze mu cyumba bari barimo nkagira ngo ni cyabayaga. Reka dore ubu. None se ni nk'iyihe nama wagira urubyiruko nyine rw'iki gihe? Urabona urubyiruko rw'iki gihe rwishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, wowe urabivugaho iki? Ni iyihe nama nyine wabagira nk'umuyobozi? Yewe, inama nabagira, uzajya abona uburyo amupafura ajya amupafura, ariko amupafure yambaye agakingirizo. Eh. Hari igihe wenda yanamupafuye nk'uko uyu musaza ari kubivuga atambaye n'agakingirizo. Ese buriya ntabwo bakifatara? Ntabwo byashoboka? Bakifata se gute kandi ubu buriya abana bikoze ntako? Eh. Nta kuntu babigenza. Wowe ubwo ni kubyumva? Njye niko byumva. Nagerageje ku rundi ruhande, nagerageje kuvugisha abaturage bari aho, umva ibyo batangarije Kaduha TV. Umva niko, amazina yawe bakwita nde? Ete Sara. None wowe ko wari uri aha, wabibonye gute se? Twebwe Urumva wowe twaje dusanga nyine muze ari kwitunganya ngo habaye ngo abantu baje mu nzu ye ngo bakwamye, ibintu nk'ibyo nyine biri aho. Ese ko ndi kubona muri uru rubyiruko muri rusange se, ni iyihe nama mwagira urubyiruko bagenzi banyu? Ese ni wowe urabyumva gute? Njyewe ndabyumva nka gutya nyine, niba yaje kumusura ari chéri we, bagagombye gukora ibyo bakora, barangiza babyumvikanyeho neza bagataha rwose. Eh, wowe bakwita nde? Nitwa Natasha. Natasha. None se wowe ndabona wenda wahageze nka kare, wowe ibi bintu byabaye ubireba? Gusa nyine Cyangwa? Ibintu byaducanze kabisa, nanjye numiwe. Natekereje se kugira umukobwa yinjiye mu inzu byagenze uko twari tubiheruka kera mu mudugudu wacu, ni ukuri. Ese ni ukubera iki abakobwa mw'iyi minsi biharaza bakajya gusura abahungu, baba bumva yuko byarangirira aho? Hey, Ahubwo ubu nanjye ndi kumirwa, ahubwo ibi bintu Kagame arabizi. Ese wowe ni iyihe nama wagira urubyiruko muri rusange? Oya, abayobozi bagomba kutwicaza tukungurana ibitekerezo uburyo ki twakwitwaramo muri iyi minsi, kuko biragoye, sibyo? Eh, kabaze n'uyu, amazina yawe bakwita nde? Njyewe nitwa Pamela. Njyewe nanjye uko mbyumva, aka kanya ndaje numva hano nyine muzehe araduhurije nk'abaturage nyine b'abaturanyi be, ariko njye ukuntu ndi kubyumva, uriya mukobwa nanjye ntabwo twese, ntabwo njyewe navuga ngo niwe ndashyiraho ibibazo, kuko n'ubundi uriya muhungu ashobora kuba yamuhamagaye ngo aze bagire icyo wenda ashobora kuba bigana, akamubwira ngo azamusobanurire nk'amasomo, yarangiza akajya kuba wenda ashobora kuba yanamufashe ku ngufu. Ntabwo twabyizera, ahubwo hari urwego rubishinzwe rugomba kubikurikirana kugira ngo tumenye ngo ibyo bintu byaturutse kuki. Ntabwo umukobwa ariwe twagomeza gushyiraho iki ibibazo wenyine, ahubwo n'umuhungu nawe yabibazwa akabiryozwa. Ndimo ndabona umusore hano. Niko musore se, ko mbona muri iyi minsi ibintu murimo gukora bidasanzwe, urabona ni urubyiruko mugenzi wawe nyine w'umusore, wowe ni iyihe nama wamugira, cyangwa se wowe uramutekerezaho iki? Ibintu muri gukora muri iyi minsi murabona bikwiye nk'abasore nyine? Ibintu turi gukora muri iyi minsi ni ibintu nyine biri aho ngaho bidasanzwe. Nasi Imana nimba yarakiremye ngo gikore, icyo utagikoresha. None se musore, urumva koko wumvishwe? Eh. Urumva wenda muri rusanzwe, urumva yuko ibyo bintu mukora gutyo gusa, wasanga wenda nta n'agakingirizo muba mwakoresheje. Izo ndwara nimuzigwara bizabashimisha? Nta ngaruka bizabagiraho? Arega urabona no ku buzima bwanyu, urabona muba muri kubwangiza kandi muracyari bato. Wowe urabivugaho iki? Yewe, ubuzima bwanjye ni ubwanjye, n'ubwe n'ubwe we. Nimba umwana yaje akagira ku cyo yamuhaye, yayobewe ingaruka zibaho. Okay, kagerageze njye. kuvugisha ba nyir'ubwite numve ibyo banangariza. Nagerageje kongera ku rundi ruhande kubaza umuyobozi, umva ibyo yanangarije. Ugiye kubazana se abaturage babarebe? Yewe, icyo ngiye gukora, ngiye kugenda mbazane abaturage nabo babarebe babanenge. Njye nicyo ngiye gukora. Ntari bibi dukorere. Uriya musore yarananiye. Bazajya barabura kurongora mu cyumweru gusa barangiza bagiye gukora ibintu Dore barabasohoye, reka nze mwumve ibyo babatangariza. Erega n'ubundi Dore ndimo ndabona barashwana. Wakwibwira abaturage ibyo mwakoze. Ye muko, bakwita nde? Bakwita Era. Ese Erega n'ubundi twari tubizi. ko numva abaturage bavuga ngo ntabwo urataha, ngo urahakwamira, ngo nyine yari yakwijeje ngo ko ntabwo nimusambana nyine ubwo wenda ngo ari bumubere umugore, ubu nawe akaza kukwihinduka. Ubu wowe urabyumva gute? Se urataha, se urahaguma, se uraba umugore? Ariko n'ubundi ndakeka utakiri umukobwa. Njyewe ntabwo ndi butahe. Ubundi se nataha njya he? Njyewe naje turakundana, ni ibisanzwe, twarahuye bwa mbere antera inda, rero urumva ntabwo nataha. Naje akuraho ako ashoboye anyuramo. Ariko wari wabiteguye? Njyewe nta gatego nari namuteze. Yampamagaye ambwira ko ankeneye, ntangira nk'umuntu. Ariko ko muri kubaza umukobwa gusa, iki kigenye mfite muri uyu mudugudu ngo ni umusore. Ku rundi ruhande nabajije nyiramahano wakoze ishano, wumva ibyo yatangarije Kaduha TV. Niko musore, wowe mbona warakaye, ibyo wakoze nabi. Oya, niba bivuga amutunga amutware, ibintu ntabwo bibaho. Wowe Amutware, amutware. Umva nyine. Uracyari umwana, ibiki? Umwana atarashywa, umva amutware. Umwana ateye isoni. Nawe warabibwira. Muceceke, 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 mutuze, mutuze, mutuze. Wowe urabivugaho iki? Se umukobwa ari kukubeshera se wowe urabivugaho iki? Ari kumbeshera. Gute se ubwo? Kandi mwari mu buriri, naswo arimo kubihamya ngo waramunaniye, ngo uri ikirara. Ubwo urabivugaho iki? Aragenda ari papa wabimuteye. Uyu musaza amaze ntabwo cyamujyana hano. Ariko ubundi igihe cyose mwamenyaniye nibwo bajya kumwihakana kandi mwajyana. Ahubwo se umukobwa nyakuri. None se muceceke, muceceke. None se Nawe ko mbifite ko gashyuha ugakeneye, waretse tukibana. Muceceke Njyewe mbana nawe. reka mbabaze. Maze wajya Ubundi ni isoni. Ntubyemere. Umva se muhu, ubundi hajya amazina yawe bakwita? Ni amazina ngira. Ni amazina ugira wa mugani, ariko ubanza wari ikigeni. None se nkawe wowe ubona uzana umukobwa mu rugo, warangiza Ntabwo ari ukabyara byo iswa, ari wamuzanye, ntabwo ari byo kubyemeza ngo waramunaniye, wowe urabivuga? Yaje kureba muzehe. Yaje kureba muzehe, ntabwo ari njye yaraje. Ntabwo umutunga se? Ntabwo umutunga, ndamutunga se njye namuronga. Noneho abasore b'iki gihe. Ariko se wataha. Kandi badusanga ntahanjye azarerwa nanjye. Yasanze uri isugi. Umwana azarerwa. Noneho ikiza. Wese nasanze ari imbwa. Musigarane, musigarane umukobwa, njye mvugane Amutware, uyu mwana amutware, amutware. Mugende mwebwe, mugende, mugende, mugende. Wigendere, wigendere. Umva muyobozi, umva muyobozi. Uyu muhungu ari kubivuga nyine ngo uyu mukobwa Ndamuzi, umukobwa ndamuzi. Hanyuma se wowe ntabwo Wowe uramuzi? Nsanze muzi. Ni indaya. Uyu mukobwa buri munsi ndimujyaho buri kanya, ni indaya. Rahira. Ari kumubeshyera. Ari kumubeshyera. Ariko uyu mukobwa ni indaya. Ni indaya. Ibyo uramuzi. Musore, ntubyemere. Niba ni indaya ko ntayo ukunze iyo.